nongeye kubaramutsa muri uyu munsi Imana iduhana umugisha. Uyu ni umunsi wa munani w'amasengesho y'iminsi icumi. Tugeze mu mwanya mwiza w'icyigisho gifite umutwe uvuga ngo kwimenyereza imibereho ishima. Mureke dusenge Imana. Turagushimiye cyane Mwami Yesu, tugushimiye iminsi itambutse kandi wabanye natwe. Wanaguye imitima yacu, watugejeje kuri byinshi. Dufite ibyifuzo byinshi byo kugushima kandi dufite n'ibyifuzo byinshi byo kugusaba. Turi imbere yawe rero tugusaba ngo umwanya wose tumara tuze kuba turi imbere yawe kandi ntihagire ikintu na kimwe kitambika imbere y'impano wifuza kuduha. Uduhe impano yo gushima mu izina rya Yesu. Tugeze mu cyigisho cyiza kandi icyigisho kiri buduhe ibyifuzo byo gusengera. Tumaze iminsi umunani, iminsi irindwi itambutse, twagiye tugira ibyifuzo byinshi twazanye imbere y'Imana, twazanye imiryango yacu, twazanye abaturanyi bacu, twazanye ibyifuzo bya mwuka binihira mu mitima yacu, kandi nzi yuko tuzasoza iminsi icumi dufashijwe. Uyu mwanya tugiye kurebera hamwe icyigisho cyiza baduhaye kitari kinini, ariko twakwiga tukabasha kubona icyifuzo tujyana imbere y'Imana uyu munsi. Ni icyigisho kivuga ngo kwimenyereza imibereho ishima. Abantu benshi bajya bakora amasengesho y'iminsi itatu, iminsi irindwi, iminsi icumi, iminsi mirongo ine n'indi minsi myinshi. Ariko ni gake cyane wasanga abantu bakoze amasengesho yo gushima. Amasengesho yo gushima ni ingume mu bera, ni ingume mu bakristo, ni ingume mu bantu benshi. Ni gake wabona abantu bakorerwa ibintu. Muzi ko icyigisho twize ejo hashize cyari icyigisho kivuga kwimenyereza kugira neza. Ni gake ushobora gusanga umuntu avuga kugira neza kwa mugenzi we. Ahari mu gitaramo runaka imiryango yateranye, umuntu agahaguruka agashima mugenzi we. Ibyo biramutse ari umuco wacu, ibitaramo byacu ntabwo byajya bisoza, byaba ari ibitaramo by'umunezero gusa. Kuko umuntu agirirwa neza akamera nk'inyanja ipfuye. Umuntu agirirwa neza akamera nk'inyanja ipfuye. Hano baratubwiye ngo imibereho yo guhamya. Aha ni ikintu dukwiye kwiga tukanatekereza cyane. Kuko niba tushobora gufata iminsi amasengesho yo gufata igihe runaka tugasengera icyifuzo runaka, twinginga Imana ngo Mana duhe urukundo, tukongera tugasaba Mana, Mana duhe minervare, duhe biki byose, nubwo twabonye yuko ibyo bintu byose atari ibyifuzo by'ingenzi imbere y'Imana, ahubwo dukwiye kubohoza icyo imibabaro yo mu isi yifuza kutunyaga. Ariko wagiye ugira amasengesho menshi, se ni kangahe wagize amasengesho yo gushima? Ndashima Imana cyane yuko yanyigishije icyigisho cyitwa gushima. Igihe kinini njya nkora amasengesho nkamara n'iminsi irindwi nshima Imana. Kandi mu gushima nagiye mbona havamo ibintu bikomeye, ibintu bikomeye, ngasubizwa ibindi bintu byari mutwaro kuri njye byagiye bisubizwa muri iyo minsi yo gusenga. Aha wavuga uti umuntu yafata iminsi irindwi yo gushima gute? Ni gake cyane twabona ku byo gushima ari byinshi, ariko uzabigerageze. Uzabigerageze ufate umunsi wa mbere w'amashimwe, ufate umunsi wa kabiri w'amashimwe, ufate umunsi wa gatatu w'amashimwe, umare iminsi irindwi ushima. Numara iminsi irindwi ushima ukabura icyo ushimira Imana, amashimwe agakama, uzampamagare. Amashimwe azaba menshi uziyongeza, uzifuza no gufata iminsi mirongo ine. Kandi impano nyinshi, ibintu byinshi utaruzi bizakemuka. Ibibazo byinshi wari ufite bizakemukira muri uwo mwanya wo gushima mu buryo utazi. Turi kwiga icyigisho rero twihuse kivuga ngo kwimenyereza imibereho ishima. Hano umwanditsi w'iki cyigisho yaravuze ngo
ngo kimwe n'umusokoro w'amagufa ngo iyi mibereho nayo irushaho gukomera iyo uyitoje ukayikora wishimira imigisha ufite. Ngo kimwe n'imisokoro y'amagufa y'umuntu. Imisokoro murayizi ni moal, moal itembera hagati mu magufa. Iyo gufa rifite ikibazo nago iyo moal ikomeza. Ni naho havu ubabare bw'umuntu iyo yavunitse. Nuko moal ibidakomeza ngo isirikire ubuzima bwose ubashe guhagarara. Ibi bintu rero baravuga bati imibereho yo gushima utangira gushima witoza bikazasoza ari ubuzima. Bikazasoza ari ubuzima. Mubona yuko no mu ngo zacu abana kubatoza gushima biragorana. Akenshi biragorana kuko nawe ushobora kujya hano muri abantu mwateranye ukabona umwana we bamuhereje ikintu, bamuhereje na gift. Ukabona umwana biramugoye kuvuga ngo murakoze. Kubera iki? Kuko nawe mama we ntigeza kubona ushima, papa we ntigeza kubona ushima. Gushima kuri wowe biragoye. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo umwanditsi yaratubwiye ngo bimeze nk'umusokoro mu magufa bihinduka ubuzima, bitangira ubyimenyereza ariko bikazasoza bibaye ubuzima. Ndagira ngo tuganire iki kintu cyo guhinduka ubuzima, ariko nanone ubuzima buza n'umugisha kuko nicyo kitubesheje ku mavi iminsi icumi. Twabonye ko ingeso nyinshi uzimenyereza ariko nyuma y'igihe bikagusaba ko byagombye kuguhindurukira ubugingo cyangwa bikaguhindukira urupfu. Kuko Yesu yaravuze ngo ibyo mukora mwifuza ko abantu babashima ngo ingorano zanyu mwamaze kuzibona byarangiye. Ariko twe ntitwifuza ingorano zaka kanya, turifuza ingorano zihoraho zifite uburebure, zifite uburemere, zifite uburebure bw'ibihe bizahoraho. Ibyo rero twabikora gute? Ibyo uburyo twabikoramo ni uburyo bwo kwimenyereza gushima ariko bivuye ku mutima, ari impano ivuye ku rukundo, ari impano ivuye mu mutima wacu m'imbere. Mwabonye ko twavuze ibijyanye n'impano za mwuka. Impano za mwuka. Impano za mwuka aho twabonye ko ziboneka mu Bafilipi, ndaza kubaha iryo somo. Impano za mwuka. Impano za mwuka nta kindi ni ibyishimo. Iyo umuntu yishimye, ejo twabonye ko impano imwe ya mwuka ari urukundo. Nabwo iyo bavuze ngo impano za mwuka nabwo ari ikintu mama ogi yakwimenyereza ngo akihe. Iyo hatabayemo intervention ya mwuka wera ntabwo ushobora kukigeraho. Iyo hatabayeho impano ya mwuka ngo azavuga ngo aroyizima imyaka maze yinginga asaba Imana kumwigisha gushima, arabihawe, abihawe nka gift, abihawe nk'impano. Nabwo ariko anabwo ariko aroyizia yavutse, ntabwo ariko nge navutse, ntabwo ariyo maraso nabyawemo na mama na papa, ahubwo abihawe nk'impano. Cyo gihe ubuhawe umugabane utazagwa uzakugeza mu bwami bwo mwijuru. Mu Bakorinto baravuze ngo izo mana za mwuka ngo zizahoraho, no urukundo rwo ngo ruzahoraho, ngo guhanura kuzarangira n'ibindi bizarangira, ngo ariko biza urukundo ruzahagumaho. Muri aka kanya rero ndagira ngo dutekereze cyane imibereho yo gushima. Mu bibaho byose muhore mushima kuko ari byo Imana ibashakaho muri Kristo Yesu. Bakongera bakavuga ngo mu bibi no mu byiza muhore mushima. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Kirakomeye, kiranatugora. Ariko mu bibi no mu byiza muhore mushima. Imirima yarumbutse mushime, yarumbye mushime. Aho twagiye gukorera byagenze neza dushime, ariko byanagenze nabi dushime, kuko naho harimo urukundo rw'Imana. Aha hari Imana irabirumbya kugira ngo ikemera ko birumba, kugira ngo ahari tutishyira hejuru, tutibona, tutigira ukundi. Mu bibaho byose duhore dushime, ngo yaba twabibonaga tukabona urukundo rw'Imana ruri mu guhomba kwacu. Dawidi yavuze ijambo rimwe ryarantangaje,
yaravuze ngo nari umusore none ndashaje ngo ariko sindabona umwana w'umukiranutsi asabiriza cyangwa ngo arekwe ari bishatse kuvuga ngo niba Dawidi yari umusore akaba ashaje hari icyo yabonye mu bantu biringira Imana Imana twigishe guhora dushima mu bibi no mu byiza nubwo byadushiraho nka Yobu ariko mwibuke ko Yobu Imana yari yamwirase nawe niba byaragushizeho Imana yakwirase haleluya Imana iduhe gushima ibyiza mu byaremwe ndetse no mu bandi bantu bishimisha amaso n'ibindi no gushima ngo ariko ubuzima ntibugomba kuba butunganye cyose kugira ngo tubone gushima iki kintu kirakomeye cyane ahari dushobora kuba tugifata nk'isomo ryo muri Bibiliya cyangwa ikigisho cy'uyu munsi ngo mu byiza no mu bibi mora mushima bikaba bimeze nk'ari umutako cyangwa ikigisho kiri baringa kiri hariye dufite ibyigisho byinshi twagiye twiga ndetse birimo n'ibyigisho biteye ubwoba biri muri iki gitabo by'umwihariko itorero ry'Abadiventiste twagiye twiga ubuhanuzi ndetse navuga ngo bushobora kuba buteye ubwoba nubwo ariko tubibona ariko siko bimeze Ibyanditswe byaduhaye ibintu byinshi bitubwira n'ahazaza bitubwira ko inzara zizaza bitubwira ko intambara zizaza bitubwira ko covid zizaza bitubwira ibintu byinshi bizabaho bitubwira yuko rwose abantu bazapfa umusubirizo ibihumbi n'ibihumbi bigashyingurwa ariko kuki isomo ryaba ryarashyizwe muri Bibiliya rivuga ngo mu bibi no mu byiza muhore mushima nuko ijya kutuburira ibyo yagira ngo ibyo byose tubihagarare hejuru duhagarare dukomeye dushikame dukwese inkweto twamba intwaro zose duhagaze nk'abasirikare ibyo byose tumaze kubigira umwambaro wacu dukore dushima tumwenyura ni benshi binjira muri ibi byanditswe bigasoza babaye barakare ariko haba habuzeho impano ya mwuka y'ibyishimo Hano iki cyigisho maze kukiga naje gusanga hari ikintu dukwiriye kwiga cyane ibyishimo birahenda hari miliyoni nyinshi z'amafaranga hari miliyoni nyinshi z'amaraso ameneka hari ibintu byinshi bibaho kugira ngo wowe ubone ibyishimo isaha imwe kugira ngo ube utari mu mudurungano utari mu mvurungano utari mu ntambara kugira ngo ubutuje gusa kabone nubwe kofi yawe yaba itari mikintu nakimwe hari cost nini kugira ngo haboneke ibyishimo byawe ese ibyishimo byawe ntibyari bigikwiye kugera ko no guhimbaza no gushima no kwerereza imana hano nifuje ko dutekereza cyane mu mico itari umuco wacu umuco wo gushima ni umuco uri hejuru cyane ikintu cyose umuntu agukoreye urashima uravuga uti merci uravuga uti thank you mu muco wacu bigaragara nkaho biri hasi ariko si umuco wabiciye umuco nawe uravuga ngo tujye twiga gushima ariko ugasanga abantu babifata nk'ibintu biri hasi cyane ariko igituma tubifata nk'ibiri hasi cyane nuko dufite urugero ruto rwo kunyurwa urugero ruto rwo kunyurwa ni rwo rutuma ibyishimo byacu biba hasi noneho no gushima no gukoreya akantu gatoya biba bigoranye hano maze kwiga iki cyigisho ntago nifuje ko tugisoma cyose kubwo iminota kuko iminota myinshi tugomba kuyifata dusenga nifuje kumenyesha umuntu wese udukurikiye kuri uyu mwanya yuko kubaho umuntu mu muco rusange muri sosiyete aho duturanye n'abantu aho tubana n'abantu n'abandi kubaho uri umuntu utazi gushima n'ubugwari ndavuga mu muco utazaguhesha ubugingo buhoraho kubaho uri umuntu utazi gushima n'ubugwari niyo mpamvu muri sosiyete zitandukanye bajya bategura icyo nakwita award bagategura igikombe bakaba bahera muri maternelle bigisha abana
ikintu cyiza cyose umwana akoze bakamubwira ngo bravo, ikintu cyose bakamubwira ngo très bien, ugasanga ahantu yakoze imyitozo nubwo yakoze imyitozo myinshi akaba afite niyo yisha ari ugasanga bamwandikiye ngo très bien, kugira ngo wa mwana abone motivation. Anga tukwiye kwitonda kuko hari uburyo bubiri turi kwigamo gushima, kwimenyereza gushima. Hari ugushima Imana, hari no gushima bagenzi bacu. Muraza kubisoma abafite aka gatabo mu isengesho risoza uyu mwanditsi yanditse. Uyu mwanya ndagira ngo dutekereze kanya gatoya ku buryo bwo gushimira abandi. Ntabwo umuntu mushimira bitewe n'uko ari mwiza, ahubwo umushimira bitewe n'igikorwa gito umubonyeho. Ni ukuvuga ngo nubwo umuntu yaba ari mubi kajana, ugomba kumushakamo icyiza kimwe ukakimushimira. Umunyeshuri mu gitabo cy'uburezi barabivuga, umunyeshuri ashobora kuba ari umuswa ariko afite impano yo kuzinduka. Igihe uri mwarimu we ugomba kumushyira imbere y'abandi ukamushimira, ukamubwira uti uyu mwana ndamushimira kuko uyu mwana iteka arazinduka, mumwigireho. Nubwo ashobora kuba ari umuswa ari uwanyuma mu bandi mu bijyanye n'amasomo, afite ibindi yashimirwa, afite ibindi abandi bamwigiraho bashobora kuzigeraho n'abasaza batabigezeho. Ashobora kuba ari umwana ugira gahunda, ashobora kuba umwana ufite umukono mwiza, ariko gukurikira amasomo bitewe n'uburyo yavutsemo cyane uburyo yarezwemo bikamugora. Uwo mwana akwiye gushimirwa umukono we. Iyo ugiye kwiga gushima ntago uhera ku bibi, uhera ku byiza. Icyo ni ikintu kitugora ariko dukwiye kukiga. Nashimye uburyo uyu mwanditsi yavuze iki cyigisho, yaranditse ngo kwimenyereza imibereho ishima. Utangira ubyimenyereza bikazasoza ari imibereho. Utangira ubifosinga bikazasoza ari impano ya Mwuka Wera bitewe no kuyinihira. Kukuvuga uti ibi bintu nubwo mbikora ntibindimo, ibi bintu nubwo mbikora ntibindimo, ubu nubwo mbikora ntibindimo, Mana mfasha. Nuko ugatangira buri muntu wese ugukoreye ikintu ukamushima. Buri muntu wese ugukoreye ikintu ukamushima. Mureke tubyimenyereze. Mureke tubyimenyereze. Mureke dutangire dukore uyu mwitozo. Kandi uyu mwitozo uze gusoza Imana itugiriye neza. Mu gihe runaka hari abazasubizwa nyuma y'umwaka, hari abazasubizwa nyuma y'ukwezi cyangwa icyumweru, hari n'abazasubizwa nyuma y'igihe kinini bakabihabwa nk'Imana ihoraho. Imana ibidufashemo. Hano hari ikindi nifuje ko dutekereza cyane. Hagati mu miryango yacu dukwiye kwiga uburyo bwo gushima. Hagati y'abashakanye hari ababyeyi benshi bihotorera abana babo. Hano navuze ko ibyishimo bihenda, abana bagahorana umunezero, bagahorana ibyiza, agahora adashobora kubura urukweto, adashobora kubura icyo kurya ku meza, atabura umwambaro. Umunezero gahora wuzuye ariko atazi ko hari amaraso ahamenekera. Ababyeyi be barara amajoro, ababyeyi be rwose ntibarigoheka, ntibaryama. Ariko umwana umwaka ugashira atarategura ikirori cyangwa impano, atarategura umunsi. Birashoboka ko wakoresha amagambo, birashoboka ko wakoresha impano, birashoboka ko wakoresha n'umunsi mukuru kugira ngo ushimire umubyeyi wawe. Birababaza kubura umubyeyi w'umupapa ugakorera ibisaga umuryango wawe, ariko ukabara umwaka, ukamara ukwezi, ukamara cyumwe mu rugo nta muntu uraguhobera ngo akubwire ngo papa warakoze. Ahubwo bakumva ni inshingano yo kutuzanira ibirayi, ni inshingano yo kutwambika, bakumva nta kintu bivuze. Ndagira ngo mbabwire ko iyi Imana ari impano nziza kandi ni impano yagombye kuba mu miryango yacu. Aho abana bashima ababyeyi babo, aho abadamu bashima abagabo babo, aho abagabo bashima ababyeyi abagore babo, babirirwa mu ngo zabo babafasha inshingano badashobora kwikorera. Nshuti z'Imana, iyi Imana itwibwira ngo mu bibi no mu byiza duhore dushima,
kandi twimenyereze gushima nuko izi neza ko icyo kintu tutagira nuko izi neza ko tutakigira iteka tureba kuri point mbi tukareba kuri point zinege nke tukareba ku mirongo yananiranye ariko ni byiza yuko ibyo tubikora ariko tukagira n'igihe cyo gushimira abagenzi bagenzi bacu tubana mu buryo bwa education nabivuzeho mu buryo bw'uburezi kuzamura impano mu mwana afite iyo ariyo yose kugira ngo n'abandi bamwigireho mu buryo bw'umuryango nabwo nabivuzeho mu buryo bwa societe societe nyinshi zijya zitegura igikombe umwaka warangira bakagira uwo bashima ariko nifuje no kugira andi magambo navuga aboneka mu gitabo cya kugana Yesu nanze kwirirwa ibyo bitabo byose mbizana kuko byaje kututwara iminota aya magambo na magambo ari mu gitabo cya kugana Yesu aho Ellen White yaganiraga n'umuntu uwo muntu wari ubuze ibyishimo uwo muntu wahoraga afite amafuti yirega akanayarega bagenzi be uwo muntu yari yarabuze umunezero yari yarabuze umunezero ndetse yari yarumagaye muri we nuko asanga umuntu w'Imana Ellen White Ellen White ngo amwitegereje abona na kintu na kimwe yamubwira ngo acyumve arangije aramubwira ati mperekeza ubwo bagendagendaga mu murima wa muntu yaramubwira ati nago nshobora gukomeza urugendo ati uyu murima urimo amahwa menshi uyu murima urimo amahwa menshi amahwa ari kumanda nuko Ellen White aramwitegereza arangije aramubwira ngo amahwa arahanda yihorere wiyitaho genda witegereza uburabyo bwiza buri kuri aya mahwa genda witegereza uburabyo bwiza buri kuri aya mahwa turaza gusohoka muri uwo murima tuguwe neza nuko wa muntu abigenza atyo ariko bageze ku musozi wo murima amusobanurira icyo bivuze aramubwira ngo ubuzima bwuzuyemo ibibabaza byinshi bwuzuyemo ingorane nyinshi bwuzuyemo ibitubabaza byinshi bwuzuyemo amafuti yacu menshi bwuzuyemo amafuti y'abagenzi bacu menshi ariko niba no kumahwa niba no kubitovu haboneka uturabyo mureke dusoro mutwe no kuri bagenzi bacu habuze umunezero habuze ibyiza mureke twisoromera uturabo ni ikintu gidukomereye hagati y'abashakaga kiradukomereye hagati y'ababyeyi n'abana biradukomereye hagati yacu n'abaturanyi biradukomereye ariko niyo mpamvu iki cyifuzo cyaje mu minsi 10 y'amasengesho mureke twige gushima yewe gushima bibe byinshi ndagira ngo mbabwire hari ibibazo bizagenda bikemuka mureke twige gushima uyu mwanditsi aramagambo yanditse yaravuze ngo ubuzima bw'iteka nibuhagije ngo tuzaguhe ishimwe ukwiye ni icyifuzo yatanze arimo arasinga aravuga ngo mana ndabizi uzama ubugingo buhoraho ariko kuzakubwira ngo urakoze ese bihwanye n'igikorwa Imana izaba yakoze yaduhaye ubugingo buhoraho kuvungura koze bihwanye bihwanye urakoze mana utugeje mu bwami bwo mwijuru bihwanye niki Imana ikoze cyo kuduha ubugingo buhoraho haho bihuri ishimwe ni ikintu gito cyane ugeranyije n'igikorwa kiba cyakozwe niyo mpamvu mureke two kukimana mureke two kukima Imana ngo Imana ikunda amashimwe ngo ikunda amashimwe kuko amashimwe akubiyemo ibintu Imana yadukoreye mu myaka magana n'amagana ariko ngo iyo turira twinginga kubwa akantu gato kari kuduhanda ngo tumera nk'abatigeze bagira ibyishimo na bike mureke dutere intambwe tuzamuke tugere mu cyumba cyo hejuru aho Imana itwifuriza ko tugomba guhora dushima duhimbaza Imana hepfo handitse andi magambo avuga ngo tubashishe gufata umwanya wo kugwa ishimwe ndetse no gushimira abandi kuruta uko tuvuga ibibazo byacu n'ibyifuzo byacu turememe imibereho nyakuri iyo gushima haleluya turememe imibereho iyo gushima ndabingingira ndabahamagarira nshuti z'Imana
gutegura ibiterane byinshi, gutegura amasengesho y'umwiherero, gutegura amasengesho y'umuryango, ahari mushimira Imana ko yabahaye aho mutuye, mushimira Imana ko yabahaye papa wanyu, mushimira Imana ko yabahaye abavandimwe, mushimira Imana ko yabahaye mama, mushimira Imana ko Imana yabahaye umukozi wo mu rugo bafasha akabashimisha akabatekera neza, ahari mushimira Imana ko yabahaye akazi, ahari mushimira Imana ko muri abashomeri muri iyo murimo murakora n'akazi ko murimo murakagashyira ku murongo, ahari ko muri gusoma ibitabo mureke dushime Imana ngo mu bibi no mu byiza dore dushime Imana. Ibi nanjye ndabibabwira, nanjye nibwira, nanjye ndasaba Imana ngo ime guhora nshima mu bibi no mu byiza, n'amasengesho yanjye yo gushima yiyongere, yiyongere amasengesho yanjye yo gushima yiyongere. Muri kano kanya tugiye kongera dusenge, tugiye kongera dufatanye n'Imana y'icyubahiro, Imana y'ubutware, igishyitsi cyo mu muryango wa Dawidi, Imana itinda kurakara, Imana idufitiye kugira neza kwinshi mu biganza byayo. Tuyishime, tuyihimbaze, tuyihamagare, kandi twishimire ko ituyobora nk'uko twayobowe mu murongo wo gukomeza gushima no gusenga hano, tuvuga ngo Imana ibijye bibuka ushaka mu mibereho yacu. Ariko icyo tubasha guhindura ni imibereho yacu no kuyingingira, kandi ngo Imana ntabwo izabiduha biduhatira, ahubwo izabiduha ari igisubizo cy'amasengesho. Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Tugiye kongera dufata umwanya wo gusenga, kandi na nyuma y'iki cyigisho ufata umwanya wo gushima, wige gusenga ushima. Ari uravuga uti ni kimwe mu bigize isengesho, ariko ntabwo cyaba ari icyaha gufata umwanya wo gushima gusa, nta nubwo cyaba ari icyaha ufasha amasengesho yo guhimbaza gusa ukavuga ubutwari bw'Imana. Impamvu tutazi Imana ni uko tutanayivuga. Ibyo tuyiziho ntabwo twigeze tubivuga, ntabwo twigeze tuvuga uburyo ari igihangange, ntabwo twigeze dutindana nayo ngo tuvuge uburyo yatubumbabumbye ikadutinza mu nda za bamama amezi 9 tukavuka, ntabwo tujye tuvuga ubuhangange bw'ukuntu yaturinze ikaturinda muri primaire tukarangiza kwiga, ntitujye dutindana nayo ngo tuvuge ukuntu yaturinze muri secondaire tuvuge n'ibyari kuduhitana, ntitujye tuvuga ubuhangange bw'Imana. Niyo mpamvu kwimenya kwacu turaguhishwe ngo ntabwo tubihe umwanya. Imana rero muri kano kanya noneho iduhe kwiga gushima kugeza ku rugero tutazajya tudetaya ibigize amasengesho ngo gushima ngo guhimbaza ngo gusengera abandi ngo ananana oya, ahubwo tuzagera ku rugero umuntu ashobora gufata icyumweru cy'iminsi 7 ashima Imana. Mureke dusenge. Turagushimiye Imana, turaguhimbaje, dutangira urugendo rwo kwimenyereza gushima, kandi tuzahera mu kugushimira ibyo wadukoreye. Tuzagushimira abo waduhaye tubana nabo mu miryango, tuzagushimira byose wakoze ngo tube duhagaze. Erega ngo ni ikiguzi kinini cyane ku byishimo dufite nubwo byabimaze iminota mikeye. Ngo haba hatanzwe miliyoni nyinshi z'ibintu bitandukanye, haba hatanzwe izuba hagatangwa imvura, haba hatanzwe amafaranga hagatangwa n'amaraso kugira ngo tubashe kuba duhagaze. Ndakwinginze Imana ngo uduhe imbaraga n'ubwenge byo gushima. Ndagusabye Imana ngo duhe gushimira uburyo yaduhaye abagabo, ikaduha n'abagore, ikaduha n'abana. Uduhe gushima ko yaduhaye n'abaturanyi twashoboraga kuba tubaho tuba mu ishyamba twenyine, ariko waduhaye abaturanyi. Rero Mana, nibiba intandaro Mana yo gutinda ku byo dutandukanyeho, nibiba intandaro yo kuba amoko yacu atandukanye ndetse n'ibyumviro n'uruhu rwacu rutandukanye. Ahubwo Mana, ntibibe n'urwaho yuko dufite ibidutandukanya, ahubwo duhe gushima gusa ku bw'abo bantu turi kumwe, maze ibibazo bidutandukanya nabyo uzagenda ubidukemurira mu mashimwe yacu. Utwigishe gushima kandi ubiduhemo nk'impano ihoraho izatugeza mu bwami bwawe mu izina rya Yesu. Amen.